Ndabasuje mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha n'umwanya tubagezaho amakuru akabaza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira mu karere ka Rubavu bamwe mu rubyiruko barifuza ko bakurirwa amafaranga basabwa ngo yitwa ayo kwiga umushinga muri sako kugira ngo bahabwe inguzanyo naho ku munsi w'ejo kwa gatanu mu murenge wa Gatsata umuturage bamufatanye umufuka w'urumogi harwanya inzego z'umutekano birangira bamurasha ukuguru hanze y'u Rwanda Cote d'Ivoire yabaye igihugu cya kabiri nyuma ya Ghana cyakiriye inkingo za COVID-19 ni muri gahunda ya COVAX iyo kugeza inkingo kuri bose nawo umugore wo muri Turukiya yagaragaye ari kujugunya abana be bagera kuri bane hasi ubwo hinyubako babagamo yarifashwe n'inkongi y'umuriro ikaze mu makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ni kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze reka mbibutse kandi ko aya makuru yacu ushobora no kwesanga ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri Twitter ni BTN TV Rwanda munyemerere duhere mu karere ka Rubavu aho bamwe mu rubyiruko ngo bifuza ko bakurirwaho amafaranga bacibwa ngo yitwa yo kwiga umushinga muri sako ngo bahabwe inguzanyo bakaba basaba ko nawo ngo bakerekana ingwate gusaba gashyira mu bikorwa imishinga yabo bateguye Janvier Kamanzi Semigabo arakomeza n'inkuru ku buryo buramboye Bamwe mu rubyiruko rwo mu karere ka Rubavu bahoze bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka kuri ubu baravuga ko nyuma yaho buhagaze bagerageje gushaka izindi nzira zo gushakamo ubuzima bahitamo guhanga imirimo ngo ariko ikibazo kibirimo ngo ni mu gihe begere banki za sako ngo zibaye inguzanyo aho ngo basabwa kugaragaza ingwate ndetse no kwishyura amafaranga yo kwigira umushinga ngo mu gihe bo babaramaze ngo kuwiyigira ngo ahubwo ngo baba begere banki ngo ibahe amafaranga yo kuwushyira mu bikorwa ibijyananye nayo muri ibi bihe bya COVID nigeze kwegera banki nyisaba credit kuko burya nk'umuntu ukiri muto ubugishaka gukora anagitekereza negereye banki banki turaganira n'abakozi bayo mbona bansaba ingwate ingwate nyigaragaje bansaba amafaranga ategura umushinga mbona amafaranga ategura umushinga ndibaze se naba nshaka amafaranga nanone nkongera nkatanga ndi nayakurahe ntarimo gukora ubwo urumva ko banki zigabanya rwose kiriya kintu kiremerera abantu cyo gusaba inguzanyo wajya gusaba inguzanyo bakagusaba andi mafaranga ngo gutegurira umushinga kandi umushinga ubu ufite warawuteguye warawiyizeho cyane cyane nko ku bantu basanzwe bakora umushinga runaka ndumva banki itagakwiriye kumufata nk'umuntu ugiye gutangira umushinga kuko icyo agiye gukora ahanini abakizi anakibona z'inyungu yacyo BDF iyo wegereye abantu ba BDF usanga processes bakunyuza ari ndende bagusaba kuba mwaba muri itsinda byibuze ry'abantu runaka kandi murabizi ko burya hari igihe umuntu aba yifuza gukora umushinga we bwite cyane cyane ku bintu by'amatsinda usanga bigorana ahanini uwo mwayafatanyije akaba atifuza ko mwakorana neza wa mushinga mwategeka ukaba wahomba ariko nk'umuntu ushaka gukora ntabwo wajya mu by'amatsinda kandi ureba hari ubundi bushobozi bw'itangiriro ufite ushaka kwikorera ku giti cyawe imbogamizi cyane cyane turi guhura nazo ndumva mu gihe umuntu yaba afite nk'ingwate yajya yitanga akayigaragaza bakamuhereza ubushobozi bwo gutangira umushinga bitamugoye ikindi nkaba nsaba ko ari amafaranga rwose yo gutegura umushinga ntabwo yari akwiriye kubaho kuko nyiri umushinga barawuteguye yanarawizeho ahubwo bicyo bagakoze ni ukukuzanira bakawunonosora ariko batakugoye ngo bagusaba andi mafaranga ageretseho nka sako ya Rubavu na sako ya Mbugangari yego arasabwa kuko uriya muntu ushinzwe kwiga imishinga bavuga ko ari umukozi wa leta ubifitiye ububasha ku ruhande rwacu tubona bidasobanutse ko burya iyo umuntu ari umukozi ubifitiye ububasha abagomba guhembwa n'akazi akora ntabwo bagomba guhembwa n'andi mafaranga ava ku ruhande ko ayo mafaranga iyo yishyuye uyishyura ubona rwose asa nk'aho atagaragara ibyayo neza ugoye nkuko twari dutunzwe no kujya gushakisha muri Kongo no gendanoza n'ibyo bibiri cyangwa se igihumbi bakagira icyo babikora ariko aho COVID siye ubuzima bwabaye nk'ubuhagaze kuri iki kibazo ngo ukifuze ngo nuko bakurirwaho amafaranga yo kwigira umushinga ahubwo ngo bakagaragaza ingwate gusa ngo n'igihe bazamara kwishyura iyo nguzanyo nicyo uko batworohereza nk'abantu bakiri bato dushaka gukora
bakadufasha ntibatugore ku byerekeranye n'imishinga cyangwa ingwate bakajya baza bakareba bakagenzura bakareba se uyu muntu ashoboye gukora ndakeka iyo uturanye n'abantu abenshi bagubera batanga buhamya cyangwa ubuyobozi bakajya badusaba inyandiko byibuze ivuye mu nzego z'ibanze akaba ari bagenderaho ahanini Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugisha umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu bw'akarere ka Rubavu bwana Nzabonima Deogratias ntibyadukundira kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru ubwo bazagira icyo badutangariza kuri iki kibazo tuzabigaruka ku makuru ya chata Janvier Kamanzi Semgabo PTN TV mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda Arakoze mugenzi wacu Janvier Kamanzi Semigabo dukomeje n'amakuru twabateguriye reka tugaruke hano mu mujyi wa Kigali abo bamwe mu baturage bakorera mu bice bitandukanye bigize umujyi wa Kigali batangaza ko babangamiwe n'urusaku ruterwa n'ahacururizwa amatelefone ngo bacuranga imiziki bamamaza bakaba bifuza ko ngo umujyi wa Kigali washaka amabwiriza ushyiraho mu rwego rwo kwirinda uru rusaku Ibarushimwe biyokike ve Christian yarahatubereye. Nitwa iri defense n'inshuti. Gusta iyo hahagaze birabangama na gushaka kumvana kumvikana no guhamagaye ariko iyo wigendera nta kibazo gusa ikibazo gisigarana kubo bakora kuba bakorera uruhande. Go urusaku rubari na rwinshi cyane ruri hejuru. Byo birabangama iyo hahagaze ari ni giye ufata umwanya kuvano ukajya kwitabira telefone pfu kandi bitari ngombwa twahabiyerenye isa imbogamizi zo ni nyinshi zo kubura abakiriya kubera urusaku rwaho rwari rwinshi cyane abantu kugira ngo bahagere ni ikibazo barahagera bakakwira ati se ko urusaku ari rwinshi urahano umuntu yabasha kurwicaramo ugasanga ikibazo noneho byagera ku bantu bakuru bo nibakibasha gutuza kubera urusaku ruvuga cyane ngo baze byuze umuntu abakorere abari ikibazo gikomeye cyane ugasanga umuntu ahita afata icyemezo cyo kujya ahandi nyine ugasanga serivisi yashakaga ntayibonye agiye kujya kure kandi hari ahantu hafi yari kuyibona ariko bitewe n'urusaku rushobora kumubangamira araba barwaye imitima iki ugasaba bimugizeho ingaruka aravuga ati oya aho kujya hari ahantu ndemera mfata urugendo njye kure ariko urusaku sindumva gusa icyo twabasaba bamanura volume za radio zabo nabura bagashyira nko kuri 35 cyangwa 40 yenda bagakoresha amasound matoya kugira ngo baze kumvikana n'abandi bantu bahanyuze tukaba twumva ko natwe rero mwadufasha mukatuvugana mukaba mwatubariza umujyi wa Kigali ikibazo cy'aba bantu wenda ko bagabanya untuza kugira ngo tutabasha gukomeza gusakurizwa tukabura abakiriya Muyandi makuru ku munsi w'ejo kuwa gatanu tariki ya 26 Gashyantare 2021 umurenge wa Gatsata aho ni mu karere ka Gasabo umuturage wari usanzwe hari umumotari bamufatanye umufuka w'urumogi ari kumwe n'abandi bantu babiri maze harwanya inzego z'umutekano birangira bamurashe mu kuguru Ndahiro Valence Papi arakomeza n'inkuru uko buryo burambuye iki kibazo cy'ikigo cy'ubyashobotse kera ntago ntago namubarira no myaka rwose nuko nyine babafunga bakabafungura ubundi yarakagombye kugumamo kabisa adusebeje cyane adusebeje kabisa nubwo ntaranamubona n'isura ariko iryo jambo ryonyine riramutsinda keza hanze nubwo menye ko ngo hari umuntu urasubira hano ubwo nonaga ko umugeza hano gituna uje hano gurutse n'imodoka yawe ubwo nubwo menye ko hari umuntu harasubira nanjye babone nko mu duce tano kayo tumujyo Kigali hawe yagabumba gusa runuka nka nijoro ariko ntumenye ngo rumwe rahe hano ugenza guza umutekano gaza corporation nizi kaze guruka no nkiri hano hijya no hino birumve kana wenda bakabacika bamwe hano ubwo mensa ashize bize kujya barafata ariko ntungu na hano kuri umuturanyi ibintu bihabereye rwose ibi byabereye mu mudugudu wihuriro mu kagari ka Nyamugari mu murenge wa Gatatu mu karere ka Gasabo aho mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu mu rugo rumwe rugaragara muri uyu mudugudu wafatiwemo abagabo batatu bafite manyuwa yuzuye itabi ry'urumogi ngo nyiri uru rugo akimara kubona ko bamwaguye gitumo yahise asohoka n'icyuma ashaka kugikubita umwe mu bapolisi bari bamaze kubata muri yombi niko kuhita bamurasa isasu ryo mu kuguru bamwe mu baturage babonye ibi baganire na BTN TV bavuga ko muri kano gace bari basanzwe bumva umwotsi w'itabi ry'urumogi ngo ariko bakayoberwa aho bari nywa baherereye ndukuri ntuye hano ntuye haruguru yabo
nari hindi mu nzu nkurikira inama y'akazi kuko musa nakore mu rugo nkumva ibintu biraturitse none nombaza umwana hazi nje niki tako hatano yefuse ikintu gituritse ntegeza ko hagira usa kunumva ndarubura nikomereza kurikira inama ngeza hagati telefone yanjye umuriro ushize nibwo nsohotse ngeza hanze nibwo menye ko ngo hari umuntu urasubiye hano ubwo none ngo kumugeza hano gituna uje hano gurike ni modoka yawe ngo nubwo menye ko hari umuntu harasubiye nanjye ubone ko mu duca tano kayitwa mu mujyi wa Kigali hajyaga wumva gusa runuka nka nijoro ariko ntumenye ngo ari hehe hano ngo nzaguza umutekano bazo corporation nizo kazeguruka hano hano hijya no hino birumvikana wenda bakabacika bamwe hano ngo mesaje zibiza kujya barufata ariko ntungwe na hano kuri umuturanyi ibintu bihabere rwose buri igikwiye igihe umuntu abonye umupanga mu rugo bakwikorana amasezerano ku buryo kijyanye n'umutekano w'ibintu n'abantu abishyiramo ndetse akazamo n'ingingo ijyanye kujya kujya byagenge kuko nambuka ifashwe zabyirengera kuko birabaje kujya ngo ucubikira umuntu ngo arakodesha araguha amafaranga ye ejo ugasanga ahubwo kuzanika butini mu rugo nko ndahamya ko nyirugu nguwe rwose nawe sinzi ko bimworohera kubyakira muri make apangaye ni ukubitondera kibaye aha ngaha ngiye manutse ngenda ngiye ku kazi ngeze haruguru numva bavuga ko hari umuntu ngo barasa aha ngaha ngo bacuruza urumogi ariko ntabwo muzi nta nubwo ndamubona sinamenye ibyo ari byo nanjye musanzwe hano ikibazo cy'umutekano gihagaze gute umutekano nta kibazo dufite nta kibazo akenshi leta yagiye ibirwanya ababikoraga benshi bagiye babafata ariko urebye nk'ubu ngibi byo ntabwo twari tubizi tubimenye ubu ngubu aho tumaze kumva ko byabaye nyine bamufashe ubona bikwiye ko ufatanywe ibiyobyabwenge cyangwa umuntu uwo ari we wese yakabaye arwanya inzego z'umutekano birakwiye oya ntabwo ari ngombwa igihe cyo wafatiwe mu cyaha icyo ari cyo cyose n'ubundi ugomba kwemera nimba wafashwe biba byarangiye nimba ari ugufungwa cyangwa ugasaba imbabazi kigasaba imbabazi cyangwa ufite rero nanjye mbonye abo bantu bafungira bahagaze hariya na renti mu kurenza inyuma iriya bageze none aha ngaha urabona abantu barahagaze nanjye bambwira ngo ibibaye ngo biri muri icyo gipangu nanjye ndabona nicara aha ngaha nakumvaga numvaga muri aka kanya muri aka gace dutuyemo ntabwo nabyumvaga nanjye numvise ngo ni aho ngaho ngo bafashe umuntu w'urumogi sindamenye nuko anasa icyo kibazo icyo tegeko ryasohotse kera ntabwo namubarira n'uwo mwaka rwose nuko nyine babafunga bakabafungura ubundi yari akagombye kugumamo kabisa haradusebeje cyane adusebeje kabisa nubwo ntaranamubona n'isura ariko iryo jambo ryonyine riramutsinda ntabwo byigeze bitworohera gufata amashusho y'aha hafatiwe runo rumogi kuko abapolisi bambaye impuzankano ya sivire batahwemye kudusaba ko tutakagombye gufata aya mashusho ngo mu gihe bakiri mu bikorwa by'iperereza aya makuru y'iraswa ry'uyu muturage ndetse n'itabwa muri yombi bari bazanye runo rumogi kuri moto yashimangiwe n'umukuru w'uyu mudugudu negira ukwayo aho avuga ko ngo batari bazi neza ko uyu mugabo acuruza urumogi ngo cyane ko bari basanzwe bazi ko akora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto mu mujyi wa Kigali nitwa negira ukwayo Jean Claude nkaba ndi umukuru w'umudugudu w'ihuriro ikibazo kihabaye nanjye narindi mu kazi baramuhamagara bambwira ko hari umuturage wacu wo mu ihuriro warwanije inzego z'umutekano kubera ko bari bamufatanye ibiyobyabwenge noneho ni urumogi nanjye narabonye umufuka nanjye bambwira yuko yarwanije inzego z'umutekano noneho bamurasa mu kaguru ikibazo cy'umutekano gihagaze gute bw'uyu muturage mwarimu mufite hayahe makuru uyu muturage amakuru nari mfite ni uko yari yaratandukanye n'umugore ariko nyuma nk'ubu ngubu yari amaze amezi abiri agarutse asubiranye n'umudamu we nta kindi kibazo nari muziho nabonaga ari umuturage usanzwe ukora akazi k'abamotari mbona agenda kuri moto nta kindi kibazo nari muziho ikijyanye n'ibiyobyabwenge muri iyi karitsiye ko cyari gihagaze gute waduha ishusho ikijyanye n'ibiyobyabwenge muri uyu mudugudu cyangwa muri aka gace kacu bijya bihaba nk'uko n'ahandi bihaba ariko tukagerageza kubirwanya dufatanyije n'inzego z'umutekano
ubu ngubu nta bintu by'ibiyobyabwenge bubyere bihari byinshi ahubwo n'ubuye birantunguye mpise mbona ko umuntu ari mugari ntabwo nenze ko ibi bintu bishoboka kuko nabonaga ari umuturage tubanye nta n'ikibazo kindi nari muziho warashwe yahise ajyanwa kwa muganga abandi bashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha ribu mu gihe iperereza ryo rigikomeje gukorwa BTN TV mu murenge wa gatatu mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi turacyari mu makuru avugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda ku munsi w'ejo kuwa gatanu Minisiteri y'ubuzima yatangaje ko masaha 28 yashize abantu 136 banduye coronavirus mu Rwanda bakaba barakuye mu bipimo bigera ku 463 ibi byatumye umubare w'ibipimo bimaze gufatwa kuva mu rwayi wa mbere abonetse mu gihugu muri werurwe 2020 ugera kuri 1,555,000 kuri uyu wa gatanu kandi Minisante yatangaje ko hakize abarwayi 23 ababujuje 172,302 bamaze gusezererwa mu bitaro barakize ni mu gihe nta witabye Imana ndetse umubare w'amaze guhitanwa n'iki cyorezo wagumye kuri 258 abarwayi bashya babonetse masaha 28 yashize batumye umubare w'amaze kwandura icyorezo cya COVID-19 mu gihugu hose ugera ku 18,689 imibare igaragaza ko mu mujyi wa Kigali hakuwa abarwayi 80 Nyaruguru hakurwa 12 Karongi 7 Kirehe 7 Gisagara 5 Huye abarwayi 4 mu gihe mu karere ka Ruhango hakuwa abarwayi 4 Nyamagabe hakurwa 3 Rwamagana hakurwa 3 Nyanza 3 Muhanga abarwayi 2 Gicumba abarwayi 2 Burera 2 ni mu gihe mu karere ka Rutsiro na Rusizi hagiye hakurwa umurwayi umwe uwanduye COVID-19 Minisiteri y'ubuzima itangaza ko hijanisha kubarwayi bashya bandura ari ku kigero cya 3.3% ni mu gihe abakira bageze kuri 92 n'ibice 5% naho habahitanwa n'icyorezo cya COVID-19 mu Rwanda bageze kuri 1.4% dukomeze twirinde COVID-19 Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uhangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze uyihayire muri iturize ubeho shop niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku byisuku nka pampa renjete amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye bibero nziza cyane amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya iturize baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye wisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafilitire 3 z'amazi dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira kangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharpante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante. Wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka ni haburemo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni Genuine Reflexology Center.
Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorera abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788409964. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire yabaye igihugu cya kabiri nyuma y'igihugu cya Ghana cyakiriye inkingo za coronavirus muri gahunda ya Covax iyo kugeza inkingo kuri bose, aho yatangijwe n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ku bufatanye na komisiyo y'ibihugu by'Uburayi hamwe n'Ubufaransa. Nao ku munsi w'ejo kuwa gatanu ibihumbi by'abigaragambyaga barwanya guverinoma bagiye mu mihanda hirya no hino muri Algeria ni mu gihe umutwe wahira kuharanira demokarasi uyu wari umaze umwaka wose warahagaritse imyigaragambyo kubera icyorezo cya COVID-19. Nubwo COVID-19 yabujije abantu benshi guterana, imbaga y'abantu yateraniye mu duce twinshi two mu murwa mukuru wa Algeria nyuma ya saa sita hari nyuma y'amasengesho yo kuwa gatanu maze berekeza mu mujyi rwagati. Umwe mu bigaragambyaga yagize ati ni byiza nk'imyigaragambyo ikomeye yo kuwa gatanu ya Hirake yari ikenewe. Iyi myigaragambyo ya Hirake yatangiye muri Gashyantare 2019 kubera ko Perezida Abdelaziz yiyamarije manda ya gatanu kandi yaragombaga kuva ku butegetsi muri Mata 2019. Mu yandi makuru avugwa hanze y'u Rwanda, inzego z'ubutasi za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashyize hanze raporo igaragaza uburyo igikomangoma cya Arabia Saudite Mohammed bin Salman yicishije umunyamakuru ukomoka mu gihugu cye Khashoggi Jamal. Ikinyamakuru CNN kivuga ko nyuma yo gusohora iyi raporo, Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Arabia Saudite yahise ibyamaganira kure, ivuga ko iki gikomangoma cyayo kidafite aho gihuriye n'ibivugwa muri iyo raporo ndetse ngo ko yuzuyemo ibinyoma gusa. Amwe mu magambo yanditse muri iyo raporo aragira ati: twakoze ubushakashatsi dusanga igikomangoma cya Arabia Saudite Mohammed bin Salman yarahaye uburenganzira abantu boherejwe gufata cyangwa kwica umunyamakuru wo muri Arabia Saudite Jamal Khashoggi Istanbul muri Turukiya. Iyi raporo ikomeza ivuga ko ibi babishingira ku kuba iki gikomangoma hari cyo kigenzura ibyemezo byose bifatwa mu bwami bwa Arabia Saudite ndetse ko gishyigikira cyane ibikorwa byose byo gucecekesha abantu batavuga rumwe n'ubwami bw'igihugu cye harimo n'ibyabaye kuri Khashoggi. Amerika imaze gusohora iyo raporo, umunyamabanga wa Leta muri White House Anthony Blinken yavuze ko agiye gusohoka Khashoggi ban, amategeko akaka yo guhagarika visa abayobozi baturuka mu bihugu bitandukanye bahohotera abatoteza cyangwa babuza amahwema abanyamakuru abaharanira uburenganzira bwa muntu cyangwa abandi bantu badashyigikiye ubutegetsi bwabo. Yakomeje avuga ko haya mategeko nasohoka ishyirwa mu bikorwa ryayo rizahera ku bayobozi 76 bo muri Arabia Saudite ndetse n'imiryango yabo bakekwaho kwishora mu bikorwa byo guhohotera abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'igihugu cyabo harimo no kwicwa k'uyu munyamakuru. Uyu munyamakuru yaburiwe irengero tariki ya kabiri ukwakira mu mwaka w'2018 ubwo yinjiraga mu nyubako hikorera mu uhagarariye Arabia Saudite muri Turukiya agiye gusaba ibyangombwa bimwemerera gushyingiranwa n'umunyaturukiya Hatice Cengiz ariko akagenda ubutagaruka. Naho umugore wo mu mujyi wa Istanbul muri Turukiya yagaragaye ari kujugunya abana be bagera kuri bane hasi ubwo inyubako babagamo yo mu igorofa ya gatatu yarifashwe n'inkongi y'umuriro.
abaturage bari hafa aho bari hasi bahise bashaka umwenda ukomeye kugira ngo aba bana nyina n'abajugunya hasi bawugwemo kuko bageze hasi bavunika. Muri aya mashusho yagiye hanze yagaragaje uyu mugore hari kunyuza aba bana mu idirishya cyane ko iyi nzu yari arimo yari iri gushya ndetse muri aya mashusho hagaragaraga n'umwotsi. Abari hasi bamwe bavuzaga induru bamubuza kujugunya abana hasi aho bari bari guturuka muri iri gorofa rya gatatu. Umwe mu bagore yumvikanye ari kurira ahubwo yari arimo kubona aba bana bamanuka hasi baturutse hejuru. Nyina abarwanaho cyane ko iyi nyubako babagamo mu karere ka Esnled yari iri gushya. Aba bana bahise bajyanwa kwa muganga nyuma yo gutabarwa n'aba baturanyi babo bakoresheje uyu mwenda. Ndetse umwe mu baturanyi babo yagize ati "Twabonye umwotsi w'umukara utangiye gucumba, hanyuma abana batangira kujya mu idirishya bavuza induru udufata umwenda." Nyina yisaza atangira kubohereza hasi baturutse hejuru muri etaje ya gatatu ati "Turabafata dukoresheje ikiringiti." Uyu mugore yatabawe nawe ajyanwa kwa muganga ariko kubw'amahirwe aba bana bane ndetse n'uyu mugore nta n'umwe wigeze agiriramo imvune. Abandi bana babiri kandi n'abantu bakuru babiri nabo barokowe muri iyo nyubako hari bazima. Abashinzwe kuzimya umuriro nabo bahita baza kuzimya inyubako. Aha ni nawe dusorije amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimira Jeff Niyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbibutse ko indi gahunda y'amakuru ari ku isaha saa 12 z'umugoroba. Ndetse ku isaha saa 3 hari amakuru ku buryo burambuye nimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Mukomeze mwirinde COVID-19. Mukaraba intoki n'amazi meza n'isabune. Mwambara agapfukamunwa mugapfuka n'amazuru. Ikindi mugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntabe ari njye wandura cyangwa nkanduza abandi COVID-19. Mugire weekend nziza.